Turabasuhuje kandi tubifurije ibihe byiza. Duhuriye kuri Kwizera Ildephonse Official. Aho gakarago usize akabando kawe, aho gakarago usize akabando kawe. Inkomoko y'uyu mugani: Insigamigani ni zimwe mu ngeri z'ubuvanganzo nyarwanda. Ijambo insigamigani ryagendeye ku magambo abiri y'Ikinyarwanda, ariyo gusiga n'umugani. Aho gakarago usize akabando kawe ni urugero rw'insigamigani nyirizina. Muzibukire gusambana. Ibindi byaha byose umuntu akora bikorerwa inyuma y'umubiri, ariko usambana aba akoze icyaha cyo mu mubiri we. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto, igice cya 6, umurongo wa 18. Tubahaye ikaze kuri Kwizera Ildephonse Official, tuganire kuri uyu mugani. Aho gakarago usize akabando kawe. Uyu mugani bawuca iyo bacira umuntu amarenga, banga kumumwaza ku cyo yirengagije. Nibwo bamubwirira mu kinyabupfura bati: "Aho gakarago usize akabando kawe." Wakomotse ku magambo Bushaku w'i Bwishaza Kibuye yabwiye Ruhararamanzi w'i Buberuka i Byumba, amufatanye n'umugore we mu buriri abaguye gitumo. Nuko babuze uko babicika, nyamugore ashyira mucuti we mu karago aramusohokana, ariko akabando yaje yitwaje gasigara mu nzu. Byabaye ahagana mu mwaka w'1900. Abo bagabo bombi, Bushaku na Ruhararamanzi, baruzuraga bikabije kandi bombi bakamenya gusetsa. Bari mu mutwe w'ingabo za Rwabugiri zitwa Ingangurarugo. Bukeye Ruhararamanzi akungikana n'umugore we wa Bushaku, akajya amwoherereza intashyo rwihishwa. Rimwe rero Ruhararamanzi agenderera Bushaku, agezeyo asanga adahari, ariko yagiye bugufi. Yiganirira n'umugore we bigeze aho amusaba ko baryamana. Mukabushaka aranga, ariko bitewe n'uko azi ko umugabo atagannye kure, aramusezeranya ati: "Uzaze umaze kabiri, hari aho azaba yazindukiye hakure. Uzaze umaze kabiri, hari azaba yazindukiye hakure." Ruhararamanzi arataha, asiga atumye uwo mugore ngo amubwirire umugabo ko yaje ntahamusange. Nimugoroba Bushaku aratunguka, umugore amubwira ko Ruhararamanzi yaje ntahamusange, ariko ntiyamuhingukiriza ko azagaruka nyuma y'iminsi 2, kugira ngo Bushaku atazagungira akaguma aho isezerano rigapfa. Ya minsi ishize, Ruhararamanzi araza, asanga Bushaku yazindutse koko, ariko ubwo yageze mu nzira ararwara, yanga kuzindukana indwara, arakimirana agaruka iwe. Hagati aho Ruhararamanzi aganira n'umugore, bimaze akanya baheza abari aho bajya kuryama. Haciyeho akanya, abari ku irembo babona Bushaku aramuje agarutse. Umugaragu w'umugore we abonye ko aza gusanga Ruhararamanzi aryamye, yirukankira mu rugo, ahagarara mu muryango, aburira nyirabuja ko umugabo aje. Mukabushaku abwira Ruhararamanzi ati: "Gumira aha ku buriri, ndamurindagiza, ninsohoka ngutware mu karago," dore ko kera nta mugore wo mu bakomeye wasohokaga atitwikiriye akarago. Nuko Bushaku araza, asuhuza umugore, amubwira n'uko yageze mu nzira akananirwa. Akagaruka. Umugore amuha inzoga, baraganira, ariko akamurindagiza. Naho Bushaku akaba yakebutse akabando iruhande rwe, arakiyegereza, asanga ari aka Ruhararamanzi, arenzaho arabyihorera. Bigeze aho Mukabushaku nawe agana haruguru, ashyira Ruhararamanzi mu karago, bajyamo bombi, aramusohokana. Bushaku nawe kugira ngo amenyeshe Ruhararamanzi ko yamumenye, dore ko bombi basetsaga cyane, yivugisha mu marenga ati: "Aho gakarago wagenda wagira usize akabando kawe." Ni nk'aho yamubwiye ati: "Erega naka wisiga ikikuranga, nakumenye." Ruhararamanzi abyumvise aratwarwa, akubita igitwenge. Bushaku nawe bibuko. Ruhararamanzi ava mu karago, bararamukanya, baricara, banywa inzoga, babihindura ibitwenge. Naho umugore aho ari aradagadwa, ariko Bushaku ntiyabyitaho, asa n'ubizimanganya, kuko yari inshuti ikomeye ya Ruhararamanzi. Kuva ubwo rero baba babonye umuntu ushaka kwigira nyoni nyinshi, nyamara ibye byamenyekanye, bakamubwira mu marenga banga kumumwaza bati: "Aho gakarago usize akabando kawe." Gusiga akabando ni ugusiga ikikuranga. Abaroma 12, umurongo wa mbere kugeza ku wa kabiri. Nuko bene Data, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima, byera, bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza, bishimwa kandi bitunganye rwose. Aho gakarago usize akabando kawe. Shalom, shalom.